Ikijigo soko ibeshemu kandi nazo Noneho Karori, uyu munsi noneho ko mbona warakemeze bite? Ahubwo se mwana, ko ndeba inzu y'imyandikire itatu mwabiri nk'umuntu wafatishije, byagenze bite? Sha, wabyihore. Nanjye ko ndebye video ukurikije Igomeye TV zikansetsa, yewe we. Ngo iki kijigo? Yeee, ni Kijigo Media TV, Kijigo Media TV. Hehe n'agahinda cyangwa guhora mu bwigunge. Kanze kureba. A few moments later. Bya bintu birakora mwana. Birakora. Kijigo hehe n'agahinda.